Ndabasuhuje, mbifuriza igitondo cyiza, mbifurize kugubwa neza. Ni uwa Pati TV, mbahaye ikaze, mbibutsa gukora subscribe, share, like, comment kugira ngo tujye tubona amakuru ya mbere ya mbere ya mbere avugwa hanze aha ngaha. Nubwo mbifuriza rero igitondo cyiza, nzindukanye amakuru atari meza, atari meza habe namba, nyuma y'uko twari turi mu gahinda ka Pasiteri Theogene ndetse n'abo bari kumwe mu modoka igihe bavaga Uganda, hiyongereho inkuru ibabaje cyane itubwira ko umuhanzi akaba umunyamakuru akaba n'umukinnyi wa filime VD Frank nawe amaze kwitaba Imana. Ni inkuru rero itugezeho mu rukerera, aho uyu muhanzi ngo yari amaze igihe kinini arwaye, ndetse yarwariye mu bitaro bya Kibagabaga, cyane cyane bakavuga ko ari indwara y'umwijima, umwijima rwose wari umumereye nabi cyane. Igihe rero kikaba cyari cyageze, amakuru avugwa ko rwose bari banamusezereye. Ibyo ari byo byose ashobora kuba yari arimo yoroherwa cyangwa se yari akirwaye, yari arwaye cyane ku buryo n'ibitaro bibura icyo byabikoraho, ariko amakuru aremeza ko bari bamusezereye agataha. Muri uru rukerera rero cyangwa se muri iri joro rikeye, niyo nkuru itugezeho itubwira ko umuhanzi akaba umunyamakuru akaba n'umukinnyi wa filime VD Frank hashizemo umwuka. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru ibabaje cyane. Ngira ngo abatazi uyu VD Frank, yabaye umuhanzi cyane cyane mu myaka yatambutse. Ngira ngo abakiri bato ntago bahita babimenya, ariko uyu VD Frank niwe muntu wakoze igitaramo, akazana umuhanzi witwa Ragga Dee mu Rwanda. Iki gitaramo yagikoranye kuri ngira ngo ni iyi stade ya Nyamirambo, yabaye Kigali Pele Stadium. Icyo gihe ndumva byari muri za 2009 gutyo. Uyu rero yari umuhanzi, yarabanje aba umuhanzi nyuma y'uko yihebeye n'iby'ubunyamakuru, agakora kuri Bukedde FM. Ngira ngo yagiye akora mu gihugu cya Uganda cyane, akongera rero noneho akaba yarazwiho muri iyi minsi gukina filime, aho rwose yanayoboye filime ye yanakinnyemo. Ngira ngo yari umuntu kabisa wabayeho muri iriya myaka, ariko ubu yari ageze noneho mu gihe cyo kuvuga ngo reka nshore imari. Ngira ngo yari amaze gukina amafilime atari makeya, aho yanavuze rwose ati ibintu by'ubuhanzi byantwaraga amafaranga menshi kandi icyo gukuramo ukabona wapi. Yavuze ko mu mafilime ariho nibura bishobora kuba bigenda neza. Ni inkuru rero y'incamugongo. Ngira ngo ku kwezi ntago byoroshye, ku kwezi ntago byoroshye. Ni inkuru mbi ivuyeho ihita ikurikirwa n'indi. Ibintu by'urupfu rwose bimeze nabi muri iyi minsi. Ngira ngo rero abatari bamuzi, VD Frank yagiye agaragara mu mavideo menshi n'amaprank menshi. Ngira ngo hari prank yigeze, niba nabyita prank, niba nabyita, Afrimax yigeze kumusura, aho bavugaga ko nyine ngo basanze, ariko byaragaragaye ko byari prank, byari prank bakoze, bavuga nyine ko bafashe umuchéri w'umukobwa, yarafashe chéri we ngo amuce inyuma. Ni ikintu kigaragaza ko VD Frank yari amaze kwihebera ibintu bya sinema no kuba ashaka kuba umusitari muri yo, ariko iby'indwara nyine ntabwo musezerana. Indwara iramutwaye, indwara iramutwaye, ariko ibikorwa yakoze byo birivugira. Ibikorwa yakoze, ngira ngo VD Frank, umuntu wese washaka byinshi cyane yareba amafilime yagiye akinamo. Navuga ko atabarutse nanone, ntabwo twavuga ko agendeye aho, atabarutse nk'intwari, kuko nawe afite ibikorwa byinshi asize imusozi. Ari mu bantu rero bagiye banihiringa cyane. Urumva ko mu kazi ko kuba umunyamakuru, agashyiraho kuba umuhanzi, akaba yarasoreje ku kuba umufilime producer no kuba umufilime actor, ni ibintu kameme bigaragaza kwihiringa yari amaze kugira. So navuga ko rero tumwifurize iruhuko ridashira, tumwifurize gusanga Imana. Nta kundi, abantu barapfa nyine, ariko iyo abantu nk'aba b'abasitari bapfuye, kubyakira nyine ntabwo biba byoroshye. Nyuma y'uko Theogene n'abo bari kumwe mu modoka ye, ndavuga pasiteri, baducitse, nta n'iminsi ishize, nta n'iminsi iciyemo, duhise twakira inkuru nk'iyi. Nyuma y'uko nanone navuga mu minsi yashize, mu myaka ishize, muramu w'uyu VD Frank ariwe DJ Miller nawe yari aherutse kwigendera. Ni ibintu rero navuga ko biba bidasanzwe iyo wumvise inkuru z'abasitari barimo kugenda gutyo. Ni ibintu bikura umutima, ni ibintu bikura umutima. Ngira ngo hari ikiganiro kimwe nabonye, baha ikiganiro umukobwa umwe, avuga ati: "Ni ubwa mbere ngize ubwoba kuva nabaho kumva ngo Pasiteri Theogene ngo yitahiye." Ntabwo yabyumvaga. Rimwe na rimwe abantu bakavuga: "Se abantu beza nk'aba bafitiye akamaro sosiyete, kuki bagenda?" Ariko nyine urupfu buri twese tuba turi abakandida kuri rwo. Navuga nti ni ukwihangana tugakomereza aho baba bagejeje, tukusa ikivi cyabo, ariko tunabashimira imirimo myiza. Buriya iyo Imana ivuze ati: "Reka nihamagarire umugaragu", igihe kiba kigeze cy'uko imirimo yakoze yose ayisoza, ubundi natwe tugafatiraho. Ni ukwihangana rero, turabifuriza kwihangana. Umuryango wa VD Frank turabifuriza kwihangana, turifuriza kwihangana abo bakoranye bose, turifuriza kandi kwihangana umuntu wese wamumenye n'utari umuzi ugiye kumenya iyi nkuru bwa mbere. Mwihangane, iyi si dutuye niko bigenda. Murakoze rero, ni Wapati TV. Mukomeze mukore subscribe, like, share and comment, tujye dusangira amakuru nk'aya. Mwakoze cyane, mugire umunsi mwiza cyane.